Ngiye kubagezaho agahinda k'umusore bita Kuradusenge Leya, agahinda yatewe n'ababyeyi be. Mwihangane abantu mwese mugiye kumva agahinda kanjye karakabije. Navukiye mu muryango wifashije udasabiriza umunyu, ariko nyine papa yatahaga yasinze cyane, agataha ari kutudurumbanya, twebwe abana na mama, akatudiha cyane, agaca umuvumo akawushyira mu ziko akawishyushya cyane, akadukubita yadukingiranye mu cyumba. Nibwo nahisemo kwigira inama yo kuzajya nibera hanze, nabona hageze atashye yasinze nkahita nigendera, kubera kurambira ibyo ngibyo, nubwo yaduhahiraga ariko nabyo akabidutukira ngo tuba twicaye ngo na mama ntabwo akora, byarambabazaga cyane nk'umusore w'imyaka 18, byarambabazaga cyane bikandya. Nibwo naje guhura n'umukobwa, umukobwa w'umubakire, arankunda, gusa nanjye naramukundaga yari mwiza, numvaga ko atabyemera kubana nanjye. Nyuma y'aho twaje kubana, nabonaga yuko atansuzugura, numvaga ari uko ko nkize agasuzuguro ka papa ntabwo azongera kumbona no kunkubita no guserera nawe, nahisemo gushaka nkiri mutoya mpita nzana umugore. Nkizana umugore twagiye gukodesha nta mafaranga nari mfite, akazi nakoraga ni ikiyede gusa kubera ko amashuri yanjye nari narayacikirije. Dadi yanze kuntangira amafaranga papa ngo ntabwo mba uwa mbere mu ishuri, ariko narageragezaga natsindaga mu rugero. Nyuma y'ibyo ngibyo kubana n'umugore wanjye nkorera ikiyede, noneho we agasigara yiryamiye, nataha kubera ko akenshi yabaga afite amafaranga yakuye iwabo n'ayo bamuhaye, asanga yatetse inkoko n'ibindi byose byiza cyane, yabiriye akabimara akancura nagiye no gukora, akananyurira, akambwira ngo nimwoze ibirenge, noneho nkasanga yanyweye n'ibyuma, akankubita mfite n'umunaniro, akanyurira ngo ndi uwo mu batindi, akankubita bikomeye, nkahamagaza abaturanyi, byose bikaba iby'ubusa, birangira nawe mbonye yuko azanyica, nabonye andusha n'imbaraga, birangira nawe mutorotse ndigendera nkajya nibera mu iteme, gusa umwana twabyaranye we yaramutwaye kubera ko niwe wari ufite ubushobozi, byarangiye dutandukanye, namusize muri gato, birangira yishakiye n'undi mugabo, umwana amwohereza iwabo, baramurera, asigaye akora ubusireyi kwini, ni indaya iri aho ngaho, uretse ko afite amafaranga, afite n'imodoka, abagabo ararana nabo abakuramo amafaranga, bamwe akabategeka kubagurira imodoka. Gusa ubuzima bwanjye bwakomeje kumbihira, nari nzi ko agiye kunkiza ibibazo, ahubwo nibwo byakomeje kwiyongera. Abantu murimo kumva inkuru yanjye ndabihanganishije, biteye agahinda. Ikiniga cyanyishe, hari byinshi navuga, hari byinshi navuga kubera agahinda n'ikiniga. Ubuzima bwakomeje kunsharirira kugeza na n'ubu ngubu. Ntabwo nzi niba Imana nibibaho koko, kubera iki yangize umukene.